see, motherboard, Bagakocho, Kumasuji. Hashize igihe kinini mukunzi gusaba kabariro gusaba funzi chwanga yewe nago nkwanga nanje nago nkwanga nizihe mpamvu zituma udapanga reka ndakuyoka henshi mu maniga akufuragira tutari twamenyana nanje ndi nk'abandi winera umuhari akajambo ubusujya ko ngako narakisha se ibisugu tumuco nawe byanakubaho wamugeza mu maguka sanga nagakecuru mu myakura mu ruta mu gitandaru tanyina yewe ndashaka kubanza kumwumva nurisuji kuturisuji kuturisuji mukobwa wa mumuji ya ndisuji nukuri ndisuji yewe ndisuji na muhungu n'umunzi nurisuji kuturisuji kuturisuji mukobwa wa mumuji ya ndisuji nukuri ndisuji yewe ndisuji na muhungu n'umunzi beat vuga machi nani mvuga izanje singusaba byinshi na meta nitwaje kututazwa kandi hora horo muri takwa kampara kanguri mu machi rasha kisamachi wapi singu honka muti kondi nao sexy machine kuri dick fit attack na kumva baku kava me to back uptown stana stunning in a dirt na gurumwe nish na manyinshi nawe rero mbanzi nazwi n'imihanda there's a mom beyond the mo bairo stana Zasubiri wanyo Oya nyine kusubiri wacu se byari biri Iyi si avance kuko sinje wa mbere aganaga testing kugira ngo mwize rega na wahisha uwahisha ho na oreri yawe nayo nayibonye kuwa mbere double G wa kabiri green P kwa gatatu Paxson ni mugoroba fireman kwa kane kamishi kwa gatano amaji kwa gatatu senderi ari kanguri swepi reka kuturi suji oya kuturi suji mukobwa wa Maho. Yeah, double G, JC, Draxlea, yeah, iyi, ni Touch Record. Oya, kuturi isugi.